ni pepo puno fata kuka andika Smartcast TV comedy style kabet kusikivi amagambo yongeye niyonero kubasetsa niyo ndahiro comedy style hakujya ndebera sha ubwo nzakwiyema kugeza ryari nibyaro ducyorwa kubona ko ntakiri mugenzi wawe ariko nawe waje ugabanya urwenya kuko uzi ko ushobora kumbwira nabo byumva akagira ngo hari ikibi nakoze nyumvira sha ungabanya urwenya ubwo rwema rwaterwaga na rwemo ku rwesero n'ubwaje kubwingwa n'inzuki akabirwara umwaka urumva rero nge ntandu namwe mpuriye nabyo rwema wo ku rwesero ubwo sibyo bihuriye ntabwo se bitandukanira hehe rwema yari umunyarwenya cyane ari umuntu ukunda kuganira cyane agira ibiganiro byinshi none ngenda kubwira ibintu bigaragara kandi mbona wowe gatangira ukazana ngo n'urwenya ibi ni ibintu ndi kukubwira kandi bigaragara ase waje uvuga ibintu ukareka kubinyura ku ruhande n'ubwo ubigiye wavugiye sindasobanukirwa ibyo uri kuvugaho bihurira hakuri igihurira wa muhungu we kandi bayivuze ukuri ngo igihuru kizabyara igihunyira icyo nakuwe n'ubu cyamaze kuba igihunyira n'ubu nta kindi bategerewe kuko wagihoriwe umupira nyina twafatanyije kuwugura niko se muvandi ko twambaranye kuva kera ubu nibwo bikubabaje hasi iyo udatekereza ntunashishoza ugize ngo si ukumbabaza gusa ahubwo byanansaza mbese nkubaza wabuze impamvu nawe narirukanye wamukoze ndayizi cyane pe wabona ataragukoreraga neza wabona nje ugahita umwiruka ngo yankoreraga nabi gusa imyaka yose twari tumaranye mbonye ko akora nabi ari ukuje mbese kuki ntamwirukanye mbere y'uko uza mbese maze nkubaza akabazo kamwe ubundi akazi yakoraga hano ubona kajya gakorwa nabi kuba waramwirukanye nyigera hasi ngiye wabiteye kuko sindi gateranye ku bijyanye n'akazi ko tuzatugakorwa babiri igihe utarabona undi mukozi cyamaye nga Tereza atereranwa n'abaturanye agatotezwa n'abatubuzi biteye umwitero w'ubutabazi ugize ngo wowe la tete vide titi ubu koko kudatekereza ntiwandi watekereza ngo umenye n'impamvu yacu nizere ko ibyo ndi gutekereza atari byo oya rwose bikwirwa bitinda ibyo ngibyo watekereje nibyo rwose niyo maso yawe y'umutima abashije guhumuka ndabizi ibyo watekereje nibyo by'ukuri iyo ni ingingo wabonye ugiye gupfa wirukana umukozi wawe urangije uranyegeza kugira ngo uzandaga imitungo yawe niko se muvandi waba ugiye gupfa wishwe n'iki nyumviranya kwicwa n'imisuzi n'ibisongo sha ko wasuruje ipe ongera urangije ugatangira ukiraga ibyanjye ubona ndiso wapi rero ntugategereze ko ibyo sataguye ari ngiye uzabiguha nyine nta wabira okay ibyo nibyo byiza ubwo uziko nta wabiguha agowe karaga ubwonko bwawe bw'ubwana bwacuramye umenye icyo nashatse kubwira kuva kare ngaru nizere ko ibyo uri kuvuga wasinze cyangwa wataye umutwe kuko uramutse uri muzima urwo rutwe narumenye ugize ntawe umutwe nataye umutwe akanya mbyutse zinzo uri vuga nazinywereye mu mashuka yanjye uzwara akabari kabamo ese mani ko mbona isi itangiye kuguhindura ubu igihe twabaniye mu kazi no mu buzima busanzwe ibura ry'akazi nahuye naryo niryo ritumye ushaka kongera umukozi wawe kukugira umukozi gusa se ubundi urabizi nta musore usobera iwabo ariko we narenye umuntu nk'umuntu tuziranye kubetewe n'uburyo wagiye urya amafaranga nawe ndavuga ati reka mbe nkuzanyuza wabaye hano wa mukozi mpita mwirukana ubu ngubu mu gihe utarabona kandi kazi uzaba uri hano ukora akazi wawe undi yakoraga ibyo mani reka tubireke ariko se buriya aceceka ko se buriya wagabanyije amagambo kujya gukora kara kazi kari ko watsindi nyamara mwana bucya bucyana yandi byambayeho nawe byakubaho watuje musore usibye imyaka unagize niki wakoraga ntakoraga wenda ibyo uvuze nibyo pe kandi cyane wenda ntacyo nakoze utakoze naguze ikibanza ugura iPhone wirwa rutwitsinirwa kadage umva kandi nyuru utangiye kuzana iby'ibibanza bijemo bite kandi atari yo topic turiho ceceka ndacyakubwira ntaho ndagera ubu ndacyatangira kuko kurara nturamye ndasinzira banyise mushiga faranga nawe kuko kurara urgisombe n'ubugari cyangwa se n'inyumba cyangwa se kurya abana na banyina bahita bakwita ruboro umva kandi ya magambo asesemereza nawe ubwaho utangiye kuyamvugaho watuje musore kisa ari gatebe gatoki ushobora gushiduka nawe ejo yakwibitse ha nyumvira yewe ungiye bimbaho mwe muzajya mwitera ibintu nimurangiza ngo isira zenguruka ijya nongeye kanyigo karagira guhera kano kanya fata inkweto n'ipantaro wintegurire mu kanya ahantu ugiye kujya none se umusatu urajyana nyumvira yewe ndabanjyana he nawe ese urana kuguma hano nambaye ibyangwe biri kunsarizaho kubera ntaho mba mfite wo kuye urabizi ko ntako muri gato kubuntu kabaho ibyo wa mukozi yakoraga nakubwiye kujya ubikora nawe nta kibazo gifu cyawe nawe nka chipevera bivuze ngo uno ndi boss wawe bidasubirwa urumva akazi rero tangira ugakora ubu ngubu uri kumva nyakatsi sanga kandi ibintu byose wabirangije by'ingaransuzugurara ngaru ngiye kukwemeza ako gasuzuguro ufite kagushiremo wambwawe ujyamilage Unataka kuzeko utaruhuka fata pene nipe pupu nufata kuka andika Smartcast TV comedy style kabet kusikivi amagambo yongeye niyonero kubasetsa niyo ndahiro comedy style Smartcast TV comedy style Smartcast TV comedy style channel nziza ya comedy comedy style Smartcast TV comedy style Smartcast TV comedy style you're the best in comedy ubuzima burya nibutoma amagana narutamagara turasika tugatembagara comedy style n'inshuti magara twe dutandukanye
nabo bana bato. Smart Guys TV kora kuri buto, kora subscribe ubundi ubone vibes. Ababis barabis va mu Comedy Star, Smart Guys TV. Comedy Star, Smart Guys TV. Comedy Star, channel nziza ya comedy. Comedy Star, Smart Guys TV. Comedy Star, Smart Guys TV. Comedy Star, you're the best in comedy. meze bite sonso sawa gusa mwana koraga service nayizo ngusaba imvira nkinjije eshanu kuri kwimana unsaba service se mbonyemo service center cyangwa headquarter cyicaro runaka man nawe ujye ugabanya ubugome nk'ubwo ngubwo man kuba warangisha umuntu umujama kubize hari biba birenze ariko ibyo yoboza niyoboza nyabaki ndi feruje se wapi nicapa cyo bara bagenzi se reka da ntukajye baza ubusa rero kumusa ko wajye ugabanya ibintu nk'ibyo kukantega amakuru kumva ikintu uko ngiye kukubwira niba ntabishaka se hari ribise nawe uje nyamara wazankina man kwindi service kuko urabona takujyana bone je sio mitekereza ari nk'uko zirwaye murara mu mani umuntu kurangisha urumva ari ibintu byatanje abasore bimwe nk'abo cyangwa Buze ko utaruhuka, fata pene nipe pupu nufata kuka. Andika Smart Guys TV Comedy Star. meze bute muze sasha makuru neza Imana ishimwe ubwo ngubonye pe kuko ibintu mbone hano haruguru nakaga ubwo ushaje wenda ari ntabwo uri bugire nk'abari abana ko mpuye n'umwana hari haruguru ndamurangishije arantuka aranyihanangiriza ariko siko numva ibiri kurondagura ibigambo byinshi urumva iterambere ry'igihugu ritazagusiga sha nyumvira kandi da nyumvira saruhara nawe none se muze iterambere ry'igihugu n'amagambo mvuga ubwo bihurira none se bifata ibintu ukabitinza ukabinyura ku ruhande n'umuvuduko igihugu gifite mu iterambere urumva ibyo byahurira he mbwira ibyo mbwira nigendere ase kumva abasaza b'igihe no bafunze umurwo nk'urubyiruko mwingo ufite uruhara ruhengamye nka kupa ahubwo nakireka ibyo ngibyo tubireke ubundi ngiye cyagenzaga urumva ceceka aho ngaho ndi kumva ibigambo ufite narezo bifite ahubwo reka nigendere You're the best in comedy. Gatesi mukobwa mwiza unyura ku bahungu bakarabye indimi cyagenga arakunyereka nk'umukunzi ari ikintu atakubwiye kirambabaza kandi shakini njya ku mutima ni nacyo cyanzindi ubu ngubu nje kukikubwira oya nta kibazo ariko wambwira nakwishimiye nk'ushite kandi nawe yarambwiye ngo byarenze ubucuti bya no kubavandimwe yego niko byari pe twari inshuti nese ko bivuga nkaho mutakiri inshuti yabaye iki kubw'ubugome n'uburyarya bwe sinigeze nkomezanya nawe ubushuti usikurege nabi yanakwica Ugize ngwi si ubwicanyi gusa ahubwo ni n'umwicanyi ruharwa nese ko numva utangiye kumuharabika kandi nzi ko ntari birye ubwo bwicanyi uri kumushinja n'ubu ahubwo si ubwo atakora n'ubuwe waretse kuba igicucu mu mutwe uriya tera umwaka bubi wo baryamanya ahita kandi nawe ndabona ufite umuriro wendaga kumuha iyo nakugera ububaye reka wibeshye nzi ko namuhaye rimwe ko naradwana n'igicura Ọlọ́run ọba gbà ó já mi lára jẹ. nabimenye umwaka ugira Vitence ugenderamo ubwo yagukubitiye ya mbere agukubitiye ya kabiri wahita upfa rero namwugira inama ntuzasubire kuko nagukubitiye ya kabiri uzahita umurama Yesu Kristo ongeraho na titi kuko ninjye yohereje nk'intumwa ngo nze ngurokora urupfu wari ugiye kwishoramo biruzi byangaru ngo ananyara mu buriri njye narabyitegereje ndabicu Yesu we noneho ngararaye akoye byo ndebera ati kiro n'ibintu harimo naba niko titi wowe ibintu twavuganye wowe nibyo urimo ariko zikubundi umeze nk'igisazi ndi gute ubushaka kumfata nk'umukozi wawe ari bireke ibyo tubireke mbese nta n'isoni ariko ubundi reka ngubaze isanduku bamaze kuyitegura Ugize ngwi abanyumvira ibicucura ubundi mwanyweye ibi tujya kumba zisanduka ngende ndirimbe cyangwa ndi umubaje umwicanyi gusa ugase n'Imana yakumushije buretse mubwira akantu gato nari nibaye umva ngaru nizere kuvuye mu rugo wanuye birabishuka byawe wanyari biba binuka nko mu kiraro kinga nutajya kubyano ndaba ndeba aho uri burara noneho kuko manange ko nishyize mu byago iri joro ndarara he ariko tu arahaganga da abanuka nko ni nk'isogororo neza umva cawo ugende nabonye abafitiye akamaro urumva You're the best in comedy. Ubuzima burya ni butoma amagana narutamagara turazika tugatembagara Comedy Star ni inshuti magara twe dutandukanye nabo bana bato. Smart Guys TV kora kuri buto, kora subscribe ubundi ubone vibes. Ababis barabis va mu Comedy Star, Smart Guys TV. Comedy Star, Smart Guys TV. Comedy Star, channel nziza ya comedy. Comedy Star, Smart Guys TV.
twafashe ikiza ba boss umva irengagiza ibyo nagukoreye uyu munsi uncumbikire ndyame ushobora kubabarire kiri imbabazi ndiguhaye yewe kwishinga ijipo uri umuntu w'umugabo wisanga wabaye isega